ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye nikaze makuru n'ibiganiro bya Kigali Info na makuru akomeye cyane na makuru yo muri iki gitondo cya tariki ya kabiri z'ukwezi kwa munani umwaka wa 2024 na makuru rero nkuko bisanzwe agiye kugenda yibanda ku butaka bwa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho tugiye kugenda turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye by'umwihariko turibanda ku mirwano ikomeye ni imirwano ya kasa mutwe yatangiye mu rukerera rw'uyu munsi aho ingabo za leta ya Kongo FRDC n'abafatanyabikorwa bazo batandukanye abiganjemo ingabo zaturutse mu gihugu Burundi, Tanzania, South Africa, Malawi yemwe n'imitwe yitwaje intwaro y'abazarendo abayifudere n'abandi benshi cyane mu byukuri bongeye gukozanyaho bikomeye cyane n'abarwanyi mu mutwa M23 tibyifashe bite rero muri iki gitondo amakuru yaramutse nay'imirwano nayo kwesura nari ko gukomeye cyane kwabere muri territoire ya Rucuro aho rero kugeza muri aka kanya navuga ko abarwanyi ku mpande zombi bari kwigamba kugira icyo nakita umusaruro wavuye muri imirwano rero anavuga ko ari imirwano kara butaka ni mu gihe abarwanyi babazarendo barimo barigamba gufata amatekwa ebyiri zose za M23 muri kara gace ka territoire ya Rucuro ngo tujye kwena tubirebera hamwe ariko nanone nkaza kuza kuba nkubwira ko M23 nayo yamaze kuba ibakubita inshuro kubera ko nayo mu kanya katambutse kabimaze kwigarurira akande gace ka hano muri teritwari ya Rucuro birumvikana rero ayuko imirwano itoroshye ni imirwano itoroshye habi na gato ni imirwano yagonganishije impande zombi kuva mu masaha y'igitondo kugeza muri aka kanya bikabyumvikana ko rero ibintu bikomeje kuba bidogera hirya no hino abaturage bahunze nk'uko bigaragara amatungo n'iki n'imizigo yabo rwose bagaragara mu muhanda ku bwinshi bahunga urufaya rw'amabombe na za misile zabyutse zivuza ubuhuha muri no territoire ya Rucuro hanyuma kugeza muri aka kanya itsinda rigari ryacu rero riri hariya muri teritwari ya Rucuro rikaba ryamaze kuba rigenda rikurikirana ibijyanye n'imirwano navuga ko ikomeye n'imirwano navuga ko rero ikomeje kuba igenda ibica bigacika nk'uko tugiye kugenda tubirebera hamwe twifashishije aya makuru yakusanyijwe n'iri tsinda rigari ryacu rero ari abashe kuba rigenda ari bitahuza gatanu kuri gatanu ni kuva mu masaha y'igitondo mu rukerera rw'uyu munsi nibwo hatangiye kumvikana ibiturika hanyuma y'amakuru twabagejejeho ku munsi w'ejo tubabwira yuko rero muri teritwari ya Rucuro ahamaze kugera abasirikare benshi babarirwa muri 600 abo ibumbiye mu mitwe itandukanye by'umwihariko bafatanya n'ingabo za leta ya Kongo FARDC mu guhiga bukware abarwanyi ba M23 nk'uko rero twe twababwiye n'ubundi iyi mirwano ikaba ari imirwano yatangiye iri kubera muri groupement ya Binza muri teritwari ya Rucuro ahanga rero ikaba nakubwira ko kwesurana byatangiriye ahitwa Ngwenda hanyuma bikaza kuza kurangira rero abarwanyi ba M23 batimbaguranye bikomeye cyane n'abarwanyi b'abazareno n'ingabo za leta muri kariya gace ariko nanone imirwano iza gukomeza iramanuka rwose mu byukuri bakomeza kugenda barwana abaturage bakomeza kuba bagenda nabo bahunga bimuka gukomeza kugera ahitwa za nyabanira ukagenda ukagera ahitwa Kigunga ukagenda ukagera ahitwa Kasave aho hose hagaragaye depuration cyangwa se kwimuka kw'abaturage ku bwinshi kubera imirwano ikomeye cyane yari yaramukiye muri kari gace ariko nanone amakuru ahari rero nuko muri iyi mirwano ariho itsinda ry'abazarendo rero ryamaze kuba ryigamba kwigarurira cyangwa se gufata bugwate ngo matekwa zigera kurebyiri mu byukuri nubwo izi matekwa abarwanyi b'abazarendo bavuga gufata batarazigaragaza cyangwa se ngo bavuge n'amazina yazo mu byukuri bari kwigamba kuba bazicakiye mu gihe abarwanyi ba M23 bigamba kuba bakubise inshuro aba barwanyi b'abazarendo bakabamanura bakabarenza mu bice byinshi hariya twagiye tukubwira habereye imirwano kugeza kuri ubu ngubu rero itsinda ry'abarwanyi ba M23 rikaba naryo rimaze ngo kwigarura ahitwa Kigunga rero iyi ngiyi kabisa bidasubirwaho ikaba yamaze kuba igera mu maboko y'abarwanyi ba M23 ahangaha rero ngo akaba ari mu birometero nibura 16 cya 17 uvuye mu mujyi wa Kiwanja ni muri teritwari ya Rucuro hanyuma nkaba nakubwiye kandi yuko muri iyi mirwano uretse iyo matekwa zivugwa hakavugwa no kuba kwigarurira nino Kigunga kwa M23 haranavugwa rero abasivile cyangwa se inzu z'abasivile zigera kuri ebyiri azaguweho n'ibibombe ni bya misile byidumbuye hejuru izo nzu abiza kurangira rero ngo zisenyutse ku buryo bukomeye cyane haravugwa kandi impfu z'abaturage cyangwa se ngo n'abandi bakomeretse cyakora bataramenyekana umubare dore yuko
kuva aya mirwano yatangira kugeza muri aka kanya ndi kubikubwira n'ubundi navuga yuko amakuru agihari n'undi arayikimirwano kuko imirwano yacyakomeje n'ubundi M23 iracyagerageza gusunika abarwanyi b'abazarendo mu gihe abazarendo nabo bagikomeje kwisurana n'izi ngabo muri bira bice kwa ngo barebe ko babasha kubasubiza inyuma ariko birumvikana uruhande rumwe rurigamba urundi narwo rukigambanira ngo ni ibikorwa byamaze ko bigenda bibera kuri buri butaka icyakora cyo nakubwira cyo nuko iyi mirwano yongeye kubura ayongeye gukara mu gihe byari biteganyijwe yuko hagomba gutangira agahenge kagomba kuba ku itariki ya kane z'uko kwezi rero nyango n'umusibo ejo nk'uko abyemejwe n'inama ya Rwanda iheruka rero mu byukuri tukiraho ngaho ndaje tunakomereje kuri ayo makuru nkubwire n'ibindi bijyanye n'iyi mirwano ikomeje kuri koroza ikomeje kubica bigacika mu gihe n'ubundi ingabo za leta ya Kongo zo zikomeje umugambi karabutaka wo guhiga abarwanyi ba M23 nabo mu gihe bakomeje rero kwagenda bigarurira uduce nk'uko nakomeje kuba ngenda mbikubwira muri iki gitondo rero nibwo amakuru yasakaye y'iyo mirwano ariko none mbere yuko nkomeza n'aya makuru anyamuneka munyemerere mbabwire ngo niba ari ubwa mbere ugeze kuri ishene yacu ikintu cy'ambere ubugomba gukora ni subscribe subscribe ikora mu ba mbere ugahita ukora like ugakora share kugira ngo amakuru n'ibiganiro byacu rero bijye bibasha kugira gutya bikugerereho ku gihe hanyuma ibyo byose ubisoje urebaho hasi hari nimero yacu ya WhatsApp ukatwandikira tukagushyira ku rubuga rwacu rwa WhatsApp arutuma ubasha kumenya ibiri kubera ku butaka bwa Kongo bijyanye n'iyi mirwano tukwereka amafoto amavideo n'ibindi bitandukanye bagenda bibera muri iki kibuga cy'imirwano hanyuma ukabasha kuba ugenda umenya ibigezweho ku gihe ni nayo mpamvu rero nkubishishikariza gukora share ugakora subscribe ugakora like kabisa kugira ngo tujye tugenda tubana muri ayo makuru hanyuma ukatwandikira kuri iyo nimero ureba aho hasi hanyuma nihuta cyane reka nkubwire nayo makuru akomeye yuko nyakubahwa wa perezida wa Angola João Lourenço rero akaba nawe byamaze kuba mitangazwa n'ibiro bye ko rwose yagize ikiganiro gikomeye cyane yaganiriye kuri telefone na mugenzi we w'u Rwanda nyakubahwa Paul Kagame hanyuma perezidansi rero y'igihugu cya Angola ikaba yatangaje ko abakuru b'ibihugu bombi cyangwa se abakuru b'ibihugu byombi ngo baganiriye ku ngingo zerekeye kuguhagarika ka imirwano hagati y'impande zishyamiranye mu burasirazuba bwa Kongo iheruka gufatirwa iya Rwanda muri Angola n'ubundi aheruka guhurira abakuru ba diplomasi z'ibihugu byombi u Rwanda na Kongo a presidence ya Angola yabibitangaje cyangwa se ntiyanigeze inasobanura mu byukuri birambuye ibyo ba perezida baganiriye yaba João Lourenço wa Angola na nyakubahwa perezida w'u Rwanda Paul Kagame aho rero ngo giranye ikiganiro ariko icyakora bakaba batasobanuye mu byukuri neza ibyo baganiriye hanyuma Rwanda icyakora nanone ikavuga ko ejo bundi hashize kuwa gatatu perezida João Lourenço ayahamagaye mugenzi we Antoine Félix Tshisekedi Chilombo wa Congo bakaganira kuri iyo ngingo inama ya Rwanda kandi nayo ikaba yaremeje ko rwose yabaye nyuma yabaye gashyantare werurwe uyu mwaka João Lourenço akaba yari yarakiriye n'ubundi nyakubahwa perezida wa Congo Tshisekedi ndetse n'u Rwanda mu biganiro rero byari bigamije gushaka uko amakimbirane yo mu burasirazuba bwa Congo yahagarara cyangwa se yavaho mu byukuri rero ahangaha icyo nakubwira nuko muri Kongo hagiye kumara imyaka irenga ibiri n'igice habera imirwano ikomeye cyane isakiranya ihuriro ry'ingabo za leta ndetse n'inyeshyamba zo mu mutwa M23 zinyeshyamba rero zikaba ku munsi w'ejo zaratangaje ko zitarebwa n'umwanzuro wo guhagarika imirwano uheruka kubafatirwa cyane cyane rero kuko n'ubundi imirwano yabo ikomeje kuba igenda bahuza n'ingabo za leta ya Kongo ibingibi rero bakana avuga ko abatabigizemo uruhare cyane cyane yuko rwose bo batigeze bitabira iyo myanzuro cyangwa se iyo nama yafatiwemo iyo myanzuro ibingibi rero bikaba biri mu byatumye muri iki gitondo habyukabaho no kwisurana gukomeye cyane hagati y'ingabo za leta ndetse n'abazishyigikiye n'abafatanyabikorwa bazo bisuranye rero n'abarwanyi ba M23 n'ubundi aho rero kugeza kuri ubu ngubu M23 imaze kwigarurira agace hanyuma abarwanyi b'abazarendo rero bakigamba gufata amateka mu barwanyi ba M23 nk'uko nabikubwiye mu makuru yacu hejuru hanyuma
nakubwira ko rero n'ubundi ibintu bikomeje kuba bigenda bizamba umunsi ku wundi aho kujya mu buryo birushaho kuzamba mu gihe rero ingabo za leta ya Kongo zikubitira agatoki ku kandi mu kwimura mu kugerageza kwimura no gutsinsura abarwanyi ba M23 batoroshye bagaragaza nabo ubushongore n'ubukaka. Munyemerere aya makuru tuyacumbikire ahangaha, ariko nanone tugende tuyakomereza kuri iyi nkuru. Ndabasuhuje kandi mbifuriza kugira ibyiza byose mwifuza. Reka twizere ko muri amahoro hirya no hino aho muherereye mu bice bitandukanye muherereye, mushobora kuri mu karere k'ibiyaga bigari. Reka tukubwire ngo yambo mukomere cyane, ushobora kuba uri hano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ushobora kuba uri i Rwanda, uri Uganda, uri i Burundi. Reka mwese tubabwire ngo mukomere cyane kandi turabifuriza amahoro y'Imana. Hanyuma bari hakurya y'amazi magari namwe, reka tubabwire ngo turabasuhuje kandi Shalom. Hanyuma rero katubabwire ko ni umwanya w'amakuru nk'ibisanzwe, aba ari umwanya tubagezaho ibiba birimo kuvugwa. Hanyuma rero ni byinshi birimo kuvugwaho, tugiye kuza tukareba muri rusange n'iki kigezweho muri aya masaha. Turareba muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, turebe ku rugamba, ariko kandi tugende tunareba ibijyanye na diplomasi. Murabizi ko nabyo tutabisiga, ariko kandi tukibanda cyane cyane kwijyanye n'uru rugamba rubera mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Ni byinshi birimo kuvugwa rero, niyo mpamvu nakubwira ko ukwiye kuba uri hafi yacu, ukwiye kuba uri hafi y'umurongo kugira ngo utazajya ucikwa namba n'amakuru tuba twaguteguriye. Reka nkubwire ko rero mu ncamake ibyo tugiye kugarukaho nyine tuza kureba ku rugamba aho bakomeje kurwana mu buryo bukomeye cyane igisirikare cya M23 ndetse na bitwa Wazalendo. Aba Wazalendo rero bakaba bakomeje gutimbagurana ahitwa Busukura, ni mu gice cya Mutanda. Muri Mutanda reka tubabwire ngo namwe mukomere cyane n'ubwo urusasu rubari hejuru, ariko tubabwire ngo mwihangane. Hari urugamba rukomeye cyane hagati ya M23 ndetse n'Abazalendo. Ibi turaza kubiva imuzini muzingo, tubabwire uko barwanye, uko bacakiranye, ndetse n'ubufasha bukomeye cyane iyi Wazalendo iri kugenda ihabwa n'igisirikare cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko kandi M23 nayo ikaba irimo kugenda yongera ubukana ndetse igaragaza ko ishaka guhangana n'aba Wazalendo ikabasunika. Ariko kandi uru rugamba icyo tuza kukubwira nuko rwarangiye, Wazalendo ahubwo isunitse M23 mu gihe ariyo yari yatangije ibi bitero. Ibyo byose turaza tugenda tubiva imuzi n'imuzingo, hanyuma tukubwire muri rusange uko bimeze. Rero ni mu gihe kandi n'ubundi abaturage cyane cyane societe civile hano muri Rucuru ikomeje gushinja umutwa wa M23 iwushinja kuba urimo guhohotera abaturage, ndetse ngo ukaba urimo kugenda wica treve humanitaire muri ibi bice cyane cyane. Ubwo ni kagahenge kasabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu mutwe rero sosiyete sivile irimo irawushinja kuba ariwo iri kugira kenshi bitero, ngo bari gutangiza intambara, ndetse izi ntambara zikagenda zikabera mu baturage bikanatuma abaturage bahunga. Ibi rero bikavuga ko ari byabaye cyane cyane muri Mutanda, Elaxe de Kibirizi, Nyanzare. Ibi bice rero byose bikaba bivugwa yuko nta mahoro byigeze bigira, ahubwo byagiye bikomeza kubaho gushondana ndetse no kurwana kwa hato na hato. Ibi rero bakabishinja rwose M23 ko ari yagiye itangiza izi ntambara muri rusange. Ibi byose tuzaje tubive imuzini muzingo, tukubwire ko ari henshi hagiye harwanirwa. Tubaje tukukubita za kinyando nyina ngwenda, tukubwire hano muri grupo ya Bukoma, aho hose bakaba bagenda batimbagurana. Tukubwire hakurya yaho ni mu baturanyi babukoma, ariko ahitwa muri Bwisha, aho naho bakaba barimo kurimbagurana. Ibyo byose turaje tubive imuzini muzingo, hanyuma tukubwire muri rusange uko urugamba ruhagaze. Mu bindi rero turaza kukubwira ko guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yavuze yuko mu iperereza ryakozwe n'ikigo gikomeye cyane cy'Abanyamerika kireba cyane cyane ibijyanye n'abango n'abexpert bashinzwe kureba ibijyanye n'imigendere yo mu kirere cyane cyane, ubwo ni twavuga aviasiyo cyangwa se bijyanye n'imigendere y'indege mu kirere n'ibiziyobora. Iki kigo rero ngo ni raporo cyatanze cyagaragaje ko bidasubirwaho, ngo abagerageje cyangwa se abishe cyangwa se abagerageje kwataka mu buryo bw'ikoranabuhanga inzira z'ikibuga cya Goma ubu bamenyekanye. Ndaje mbakubwire rero, ushobora kutana bakekaga, ariko kandi reka nze mbakubwire yuko ko barangije gushyirwa ahagaragara, bakaba batunze urutoki bakavuga bati rwose ngaba ababigizemo uruhare, ngaba abagiye bica ibyitwa GPS
hanyuma bakavuga bati reka tubirebe ukuntu twabiperitiriba hanyuma izi ngendo zipfe. Bireba ngo bikaba byaragize ingaruka cyane cyane ku bijyanye n'ingendo ziva Goma zijya Butembo, ziva Goma zijya Beni n'ahandi handi. Ibyo byose rero turaje tubive imuzi n'imuzingo. Hanyuma rero birumvikana ko amakuru yo ni menshi, amakuru niyo ni menshi, ntabwo turabura kukubwira ko aba bayobozi ba M23 turi kukubwira iri kurwana ikakuri kwishoboye kose ngo ibe kwihangana n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Reka tukubwire ko birimo kuvugwa ko abangaba barangije gusabirwa igihano cy'urupfu, igihano cyo kubambwa rwose hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bakaba barimo kubavuga bati abangaba nibabambwe, nibabambwe nta kindi kibakwiriye. Gusa umuntu umwe ngo akaba ari we se wabo wa Colonel Nanga, akaba ari we wenyine warutorotse. Baramubwira baravuga bati uyu we akwiye guhanishwa igihano cy'imyaka 20. Ngibyo rero nibyo ubushinjacyaha rero bwagiye bugaruka cyane cyane mu kwifatira ku gahanga abayobozi b'umutwe wa M23. Reka rero mu kanya gato yatuze twanzika naye makuru birumvikana. Hanyuma reka nkwibutse kora subscribe, niba dusanzwe tubana kandi warakoze subscribe kora na like, araho umusanzu urabuduhaye, hanyuma ubundi ukajya ukurikira ibiganiro byacu kenshi gashoboka ukabigezwaho rwose, ntiyagire na kimwe kikusoba. Reka twanzike rero naye makuru tuyaherehe, reka tuyahere ku rugamba, reka tukurugamba tukubwire yuko ariko aya rugamba aya rugamba reka tuyazeho umukanya kubera ko turaza kuyafataho umwanya munini kabagisha. Ahubwo reka tukubwire ko ibyitwa systeme d'opposition bar cyangwa se GPS, ibi ngibi bikaba ari iyi systeme ubundi ariko GPS kwa hantu yaje ko turibanda ku kibuga cya Goma. Ku kibuga cya Goma rero bikaba birimo kuvuga yuko iyi GPS ngo yaba yarinjiriwe iza kwinjirirwa, hanyuma bituma ingendo zihagarara hariya. Bikavuga ko rero ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bwacaye akamu nabo bakubwiye yuko ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abategetsi baha rwose ikintu kijyanye no kuvuga rwose cyo ni ikintu cya mbere no gutabaza no kuvuza iya bahanda. Bageze gutya rero baravuga bati Banyamerika rero mujye muvuga ko muri inshuti zacu kandi turi kumwe, mujye mubona tujye tubona mutubwira ngo niturekeraho kurwana tuzarwana ejo tukabyubahiriza. Kandi nabari abahungu bahakurya bashuti bacu dutimbagurana nabo murababwira ngo nimureke kurwana nabo bakemera, nubwo bageraho bakaduca muri umwe bagatimbagurana na bazarendo. None rero reka tubaregere tubabwire yuko ibyitwa GPS rwose bagize gutya bakabyinjirira, hanyuma bakabinjiriye iyi GPS bakatuma ingendo uburyo bwa yasho bizano igoma biba peritribe ndetse bigateza amakinga ku buryo ubu nta ngendo ziri gukorwa. Baravuga bati rero ibi byagize ingaruka, bahagaritse ibijyanye n'ubucuruzi, bahagarika yabo bwo mu gihugu ndetse n'uburi mpuzamahanga. Abavuga ngo ni ibikorwa bya ngo tushere zone presite inkuwa osi beni Butembo, ibi bice byose rero ariko utibagiwe n'ahantu yitwa biravuga ko no guca hejuru ya Kanyabayonga donc mu bice byose byafushwe na M23. Ibi byose ngo byari ikibazo gikomeye cyane, hajemo agatotsi cyangwa batokoje iyi sisiteme. Hanyuma iyi sisiteme rero Repubulika ya Demokarasi ya Kongo binyuze mu kigo cyitwa OACE oyacise kuriya ni oyaci niko babivuga ibya byose. Ndabona ngo ni katurebe ngo ni Organisation d'Aviation Civile Internationale, OACI, agence spécialisée des Nations Unies qui coordonne les principes et les techniques de navigation aérienne internationale et favorise la planification et le développement des transports aériens internationaux. Hanyuma rero urumva ko muri rusange iyi kesi ntabwo yagarukiye aha ngaha nk'uko nabikubwiye ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo akantu kose ntabwo ikihererana, ntabwo ikararana mu rugo, ahubwo bahise bagira gutya. Ubundi iyi OACI isanzwe ikorera nyine hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hanyuma rero icyo bakoze bagize gutya bahita baregera aba basipesiyaliste cyangwa se baregera aba bashinzwe ibijyanye n'ingendo zo mu kirere cyangwa se n'ingendo zo mu kirere transporo na gose sibyo abashinzwe gutegura ingendo zo mu kirere ndetse n'amatekinike de navigation aérienne donc n'abashinzwe ibijyanye ni ebiri technique
kubijyanye n'ingendo zo mu kirere mu rwego rwa Roni nasiyozini hanyuma rero bahisaba ako kanye bahisaba bageza bikirego ravuga bati nyamuneka nimwe mushinzwe bimwe byose nimwe muri hejuru y'ikigo cyacu cyahakibikurikirana hanyuma reka tubibamenyeshe rero tubabwire yuko babantu twakomeje kubabwira dore badukozeho noneho dore rwose neza neza barabivangavanze batwinjiriye neza neza rezone occupe par le BRM 23 nta ubu ntakigenda ntushobora guca indege kobera ko irahanyura igahita ibura connection ikabura hiri kujya igahumiriza bikayoberana bati ntabwo ushobora guca indege kugira ngo ice ibone GPS iri hejuru ya kibumba biragoye guca kirumba biragoye guca kanyabayonga ni ikibazo ngibyo rero ni danze communiquer andi publique sur rendi 29 juillet hanyuma rero acisha asa birumvikana eh nguko rero iri tangazo rikaba ryatangajwe n'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo baravuga bati rero bantu bo muri Roni ni mubimenye dore babantu dora tubabwira dore barongeye kandi dore barongeye dore ibyo bakoze barimo gutuma ibijyanye n'ubucuruzi bwo mu kirere ingendo zo mu kirere babyivanzemo kandi ibi bintu biri ku rwego international nta uko aho ngibyo rero bakaba batanze ikirego rero bakavuga yuko muri rusange byari byakozwe ni n'abantu bo muri Mventura bibafashijwe ngo n'inshuti zabo z'akadasohoka zikunze gutungwa rutoki n'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakavuga ngati bati ngabo rero ngabo abatwinjiriye binjirira muri system hanyuma bavumbuye uburyo bagomba kutuvangavanga ngibyo rero reka twe kubitindaho turaza gufata kanya ni inkuru ndende cyane turaza kureba yaba ese ubundi izo technique zo kuzinjiramo abantu babafite uburenganzira ese bigenda ibyo byose tukaza kubigarukamo ahubwo munyemerere nihute kuko iminota biri kunshika kandi mafite amakuru menshi cyane umuntu wanshyuhanye rwose numva mfite ubwoba yuko iminota ishobora kunsiga nta bibagijeho byose reka rero nihute ngere hano ku rugamba reka iyo ngeze hano rero badihana batimbagurana nanye ndababwira nti reka mbogeze mutimbagurane kuko sinjye wabibahamagariye ubwo niba mwarabishimye mwarabishatse ni mudihane nababwira iki muri abavandimwe mwe muravuga muti turabakongomani n'abandi bati turabakongomani ubwo rero niba mwarahisemo yuko ibijyanye n'ibiganiro n'ibindi mutabikozwa mukaba mwumva yuko inzira ari ugutimbagurana ubundi nanjye ndahanga kugira ngo magare ku gasozi gusa ndebe ibyo muri gukora ahubwo mbite mbigeza kubari kure yacu cyangwa se kubatabasha guhita bamenya ibyo mugeze utsinzwe mvuga ni baramuvuniye umuheto hanyuma utsinze nawe mvuga ntarakubisa kubitiye mwivi nta kundi reka twigarukire ku rugamba rero nabyo mbigarukeho reka nkubwire ko urugamba twavuga yuko rwabereye cyane cyane urimo kugarukwaho cyane rwa cuzi impumbi nurwo muri grupo ya bwito aha twababwiye ko uyu munsi byiriwe bimeze nabi cyane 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 muri busukura turaza kubigarukwa mu kanya n'umunkuru ikurikiraho reka mbabwire ko ha muri butanda rero igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi no ni wazarendo yacamatanye mu buryo bukomeye cyane n'igisirikare cya M23 bivuga ko rero bafatanye mu mashati bakanarwana bikomeye cyane abantu batinyutse no kurwana mu gicuku bagatuma abaturage batiryamira n'ubwo basanzwe bataryama ariko byibuze bari gusinziraho gakeya wenda bakuru hari igihe baryamira amajanja bakamenya ibibazo biriho ntibasinzireho cyane ariko nk'impinja barisinzirira ariko uyu munsi ntibatumye zisinzira nazo kubera ko mu gicuku bageze gutya aba batangije urugamba baratimbagurana ku buryo bukomeye cyane baradihana ndetse ku buryo bivugwa yuko byageze mu gitondo ibintu byabaye ibindi icyakora icyabaye kiza nuko abaturage bavuze bati ntawo twirwa dusohoka mu mazu ubwo uwo bahitana bamuhitane ariko ntawo guhungira ntiwahunga mu gicuku bakomeza kumva ibintu bidihana kugeza mu gitondo ubwo byasobanutse hanyuma abantu bajya ku ruhande abandi bajya ku rundi hanyuma none badihana barebana ngibyo rero buravuga ko rero ari umutwe wa Mventura wababa watangije ibitero ugaba kuri wazarendo hanyuma wazarendo nayo ikaza kwihagararaho ikavuga iti ntabwo ahantu tujya aho gorega dukomeze turwane ni mu gihe rero abantu barimo hano muri rucuru barimo kuvuga yuko ibitero byatangizwe bije n'umutwe wa Mventura ndetse bakaba bakomeje kuwushinja nk'uko twibigarutse mu kanya mu nshamake kuwushinja ko urimo kugenda ukora ibikorwa bibangamira ibikorwa bya imibereho ya muntu cyangwa umutekano w'abaturage b'abasivile cyane cyane ndetse ngo ibikorwa byabo bikaba birimo kwica wa muti kagahenge k'iminsi 15 kari karashyizweho bakavuga bati rwose nyamuneka nimumenye ko hari inzira zitigeze zigira amahoro nubwo aka gahenge kari kariho baravuga bati ahantu twavuga yuko rwose hatigeze tubona bavuga ngo baretse kurwana iminsi ibiri irashize nahitwa Mutanda kuri axe ya Kibirizi Nyanzare kuri uyu murongo wa Kibirizi Nyanzare rero ngo bakaba barakomeje kurwana ariko ni mu gihe kubera ko ahantu bakomeje kwatimbaguranira ahubwo sinzi impamvu agarutse mu Nyanzare kuko iyo yafashwe na M23 kera
No, ntabwo ari okay. Ni bavuze axe ya Kibirizi Nyanza, bivuze ko nuba ngo ni rinye ya Kibirizi Nyanza, ntibivuze ko ari kubarwa ne Nyanza rwo nuko ari kwiyo rinye. Hanyuma Kibirizi ho murabizi ko batimbaguranye kenshi gashoboka ndetse habuzu hafata. M23 ijyamo bakayidiha ikavamo. Wazalendo ya manuka na Barundi nabo bakabadiha bakavamo. Hari n'igihe bigeze kuzubara hafata Wazalendo rahafata. Birukankanye M23 ibyo murabyibuka hanyuma bagezemo ngo bararamo rimwe bahafashe ari kuwa kane ndabyibuka bararamo rimwe kuwa gatanu M23 yanagiye yahunze kuko bari bayibabaje cyane bigeze nko kuwa gatanu wazarengera reba itinyamara ahantu nta wamenye iyongera yikuramo nta wirukankanye M23 itana barashe hitana yize gutena gute bivanamo Kibirizi rero bashobora kuba ari hari ahantu habi ku buryo uruhande rwa rwose rushobora kurasirwamo cyangwa se rushobora kuba ruhujya mu rukahurira nibwa yiruka ahantu rero akenshi hareba na baharebera gutyo ku buryo habura umuntu uhafata ngo ahagumane muri iki gihe cy'agahengerero aba societe civile kavuga ko rwose ahantu hatigeze hagira amahoro ndetse bakomeje kugenda bakubona ndetse batimbagurana ku buryo bwa hato na hato ni byinshi rero birimo kugenda bivugwa ni byinshi birimo kugarukwaho aho bivuga ko guverinoma ya Republika ya Demokarasi ya Kongo iri kongera imbaraga ngo multipliere efforts pour appuyer les forces de sécurité ngo iri kongera imbaraga iri gushyiramo ubushobozi bwose mu kongera donc mu gukomeza ibizigira no gukomeza ibigingi by'igisirikare by'inzego z'umutekano mu rwego rwo kubasha gushasa purushase l'ennemi ngo en fait qu'elle puisse pour chasser l'ennemi ngibyo rero akaba ari bwo kwipangira ibishoboka byose ku buryo bashobora kuhiga cyangwa no kwirukangana umwanzi ku buryo abagomba kumusubiza inyuma ibidora tubibabwira yuko nyamuneka muntu witegereza muntu ushaka makuru reka tukubwira ko turi mu gihe cy'agahenge turi kugenda tugaruka kuri izi zigenda zivugwa za hato na hato yazabaye mu gihe muturi mu gahenge ako ndakubwiza ukuri ko niba ukurikira izi nkuru z'intambara ndetse ukaba ubu ufite inyota yo kumenya ngo urugamba rugeze he rumeze rute ubakuru uyu murongo nubona iminsi 15 yatanzwe dore yagiye nubona yarangiye ndakubwiza ukuri ko abantu bagiye gutimbagurana ku buryo bukomeye cyane ni ikerekezo gihari yukubisa icyumvirizo usanga aba bantu bararangiye kwitegura bagiye kutwereka ikintu kiswe umukino w'amabombe na za katyusha n'ibisasu biremereye cyane mu gihe iminsi zabirangiye kuko urabona ko impande zose ziri determine impande zose zirabaye extremiste donc bahejeje inguni ku buryo badashaka ibyo biganiro ntubibabwe bo barashaka guheza inguni gusa ubundi bakavuga bati ni ugutimbagurana ubwo rero birumvikana ko uko byagenda kose bishobora kuzabyara urugamba rukomeye cyane natwe turahari kugira ngo byose tube tujye tubigukurikiranira ngenda nihuta rero ngenda nagana no ku musozo reka nkubwire ko uretse muri ibi bice nari nkubwiye cyane cyane hariya twatuze za busukura reka tukubwire ko hepfo muri groupement yahitwa Bukoma naho batimbaguranye ibi tukaza kubigara ko makuru yacu ataha ariko reka nkubwire ko iyi groupement ya Bukoma nayo barwanye hanyuma akaba ari muri cheferie yahitwa Bwisha iyi rero ikaba iri hakurya gatoya cyane iriya ya Bukoma twavugaga hanyuma muri Bwisha naho rero bakaba bagiye batimbagurana bakarwana mu buryo bwa hato na hato hose tubigutse ko ari muri teritwari ya ki ya Rucuru yemwe ni byinshi kandi kubirondora byose ndabona bigoye ahubwo reka tuze mu kanya none tugenda tureba mu igrupo mayindi tureba uko byagiye bigenda ahubwo ikintu tugiye gukora reka kugira ngo n'izindi mpande zose ugireho amakuru ugire amakuru by'ubuzuhu guti na ndyamye none aha narara na furu wenda narara na package ijyanye n'imigendekere y'urugamba muri rusange ndetse na za kata zose za kubijyanye na diplomasi ariko ku makuru yose ahuriza kuri urugamba rubera mu rasaza wa Repubulika ya Demokarasi Kongo ibyo reka tubigufashemo rero nabyo tubigukusanyiriza tubiguhuriza muri iyi nkuru ikurikira ndabasuhuje kandi nongeye kwifuza kugubwa neza ndetse no kunogerwa na gahunda zitandukanye he by'umwihari ku gahunda z'amakuru tubagezaho ariko kandi n'ibiganiro byiza tugukere ko uri amahoro kanizere ko uri mwituze cyo bitandukanye aho uherereye ariko by'umwihari ko nabari hano muri Repubulika ya Kongo by'umwihari ko muri uburasirazuba bw'iki gihugu reka namwe mbabwire ngo nimukomere kandi se kwihangana birumvikana impamvu yindi ni urugamba rukomeye cyane rukomeza gushyamiranya umutwe wa M23 ndetse n'igisirikare cya Repubulika Iharanira ya Kongo birumvikana rero amasaha nk'aya ngaya reka tugaruke ntabwo twatwa reka tugaruke tukubwire muri rusange uko urugamba rwifashe ngira ngo mu makuru yacu
kuvuga ntago njye cyane cyane muri kona zitandukanye nubwo twasikiye amasisi tukakubwira ko bakomeje gucyamirana naho umutwe wa Ventura ukomeje gutana mu mitwe na wazalendo cyane cyane mu bice bya basisi twakubwiraga ko bakomeje kurasana mu buryo bukomeye cyane ariko muri hangana none ubu cyangwa se n'ibindi tutari twagezemo tuhanyure hanyuma tuhe hose tuguhe update tukubwire urugamba rwifashe ni urugamba rutegeze rwose rushyira hasi ni urugamba twavuga ko cyagahe abarwanyi bakomeje gushyamirana ndetse no kurwana ku buryo bukomeye cyane muri aya masaha rero tugiye kubiva imuzi n'imuzingo ndetse kandi tukaza no kugaruka bwa buryo butandukanye bwabo ari urutaje ku gisiga cya M23 cyane cyane ko hari byinshi biri kugenda gitaza yaba mu rwego rwa diplomasi gutangatangwa ariko kandi no ku rugamba ibintu bikaba bitameze neza niyo mpamvu rero tugiye kugaruka cyane cyane muri rucuru turagaruka muri rucuru turebe aho barwaniye barwaniye noneho rero ubundi busanzwe mbara ntizajyaga zitangira mu masaha akuze ariko noneho agashya kari hano muri rucuru nuko urugamba rwatangiye isaa ine z'igicuku bagira gutya baratimbagurana rwose baragongana bararwana ku buryo bukomeye cyane ndetse abaturage noneho babura iyo bahungira niyo bareka kuko impande zose barasaga ariko ntibamenye ngo turamenya tugira mu bahe turamenya atweza ahe nguko bavuga dukere urwaje turaje tuvive imuzi n'imuzigo tukubye ibyo barwanye cyane ko ibice barwanemo byo twagusukura muri katwe muri lokalite ya katwe hanyuma kandi ahangaka hiryagara hose akaba ari muri chief cyangwa akaba ari mu bwami bwa bwito iyi ni muri rucuru ni muri kivu ryaje tuvive imuzimuzingo rero tukubwire uko iyi ntambara yagenze ndetse n'ibyagiye bikurikira ni nako kandi tuza kugenda tureba no muzi no mu bindi bice bitandukanye aho bagiye barwana hose turaza kubikubwira ni byinshi tugufitiye ni page y'amakuru iremereye cyane na makuru ya masaha tukubwira ko hirya no hino urugamba ubundi aya masaha ruba rushyushye ndetse barwanzitse nubwo akenshi rushyuha mu gitondo ariko cyane cyane iyo bigeze mu gihe cy'umugoroba nanone barongera bakavuga bati reka twongere twipime turebe tutasoza uyu munsi tutagaragaje akabyi tutagaragaje iziki uru rugamba kuko rero akabigase ko nkakweza nta kundi rugamba narwo ubudusigaye ruvugwa gitonduka buzingo haravugwa ibi mukanya haravugwa ibi ni byinshi bino kugenda bivugwa bagaruka kureba impande zombi imyiteguro ku impande zo abaye muventura ndetse n'abandi rwa FRDC uruhare rwa FRDC rwo kugaragaza ubudahangarwa ndetse no kongera ikoresho mu butandukanye ariko kandi nibijyanye na diplomasi bakaba barimo gukubitira mu yagaca rwose bagakubitira mu birere ariko bazenguruka umutwe wa muventura ukoze gutya wo wihengetse bavuga bati twakubonye aho wihengetse bavuga bati twakubonye ku buryo bawusananira mu buryo buteye ubwoba ngibyo rero se tugiye kuza tubiva imuzi n'imuzingo ni munyabare rero mbibutse ko ari ngombwa gukora subscribe n'iby'agaciro ukora subscribe niba usanzwe tubana mu ibigano cyangwa tutari usanzwe ubiwamo ariko wenda ukaba utarigeze ukora subscribe tujye tuba ibiganiro byacu bijye bikugeraho neza hanyuma kandi uretse subscribe nawe wayikoze wakora like duhe like kugira ngo tujye tubana isasa mu bintu nk'ibi ngibi tugure murakoze rero reka nzike n'aya makuru reka nkubwire ko imirwano ikomeye cyane yongeye guhangana n'umutwe wa M23 ndetse n'igisirikare cya iki turakita n'abazalendo ni igisirikare cya wazalendo cyitwa in group yitwa CMC self pro proud general Jonas Bigabo hano rero abantu bose bahita biha amaranga ya gero uyu babo rero nawe nkabana undi mutwe uyu mutwe ntabwo nayisanzwe mwumva witwa CMC ukaba rero ngo waraye warashinzwe n'uwitwa General Jonas Bigabo uyu rero Jonas Bigabo akaba herereye muri rucuru uyu rero akaba ariwe batimbaguranye mu buryo bukomeye cyane n'umutwe wa M23 hanyuma n'urugamba rero rwatangiye mu masaha y'isaa yine ariko utagira ngo nizi gitondo ntabwo ari izi gitondo ngo ni iza ninjoro bakaba batimbaguranye ku buryo bukomeye cyane ndetse urugamba rurakomeza bakomeza ku rugamba mu buryo bukomeye ndetse bararikesha n'ubu ngubu bivugwa ko ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye n'ikaze mu makuru n'ibiganiro bya Kigali Info ni amakuru akomeye cyane ni amakuru yo muri aka kanya agiye kugenda yibanda ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo aho tugiye kugenda turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye by'umwihariko muranyemerera twibande ku makuru akomeye cyane amakuru akomeje kugenda acicikana kuri ubu butaka ni amakuru akomeye mu by'ukuri mu gihe akomeje kuba havugwa ibijyanye n'imirwano ihuza ingabo za Leta ya Congo FARDC n'abafatanyabikorwa babo batandukanye biganjemo ingabo zaturutse
bihugu nko Burundi, Tanzania, South Africa, Malawi, yemwe tutibagiwe n'imitwe yitwaje intwaro higanjemo abayifuderera, abazarendo n'abandi benshi cyane aba bose bicize hamwe kugira ngo bahige kandi birukanka nibukware abarwanyi ba M23. Muri aka kanya rero nkuzaniye amakuru menshi cyane, mu by'ukuri ndaza kuza gukomoza ku mirwano ikomeje kubera muri teritwari ya Masisi, Rucuro, Nyiragongo n'ahandi, ariko ndaza kuza kubangaruka mu gace kaza Vicumbi kuri Lake Albert. Hari naho honje kumvikana ibidasanzwe biturika byabomborekanye mu buryo butangaje cyane, aho kugeza n'aka kanya rero navuga ko abikiramo yobera kubiturika byaturagurikiye muri kara gace ndetse hafi naha barwanyi ba M23 abarizwa. Sibyo gusa, ndaza kuza kwamubwira yuko rero ahangaha ni muri Kinshasa, noneho ndakubwira yuko kwa Kabila byadogereye kuko rwose abasoresore bahari Kinshasa bariye Karungu bagaba igitero simusiga ku rugo rwa Joseph Kabila. Rero aho rwose ngo bari bagiye kwivugana umudamu we, akaba ari amakuru rero ashyushye cyane, mu by'ukuri anavuga ko ari trending muri aka kanya rero hirya no hino. Ariko ndaza kuba nkubwira ko mu gihe abikinshasa bagabaga igitero simusiga mu rugo rwo kwa Kabila, ndaba nkubwira kandi yuko nanone mu mugi wa Goma, naho insoresore nazo zagabye igitero cyangwa se zatangije imyigaragambyo Karundura yo kwamagana ubutegetsi bwa Antoine Felix Tshisekedi Chilombo. Birumvikana yuko ibintu bikomeje kudogera, ibintu bikomeje kuba ibicika ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ibintu bikomeje kugenda bivuza ubuhuha. Ariko nihuta cyane munyemerere manze mere kuri aya makuru akomeye cyane. Ni kenshi nakubwiye yuko hari ingabo zaturutse mu bihugu bitandukanye by'umwihariko abacancuro rero baturutse mu bihugu nkaza Romania, Barusiya n'abandi. Kuri ubu ngubu rero byongeye kugaragara yuko hirya no hino mu makampu ya M23 ku materitwari ya za Masisi ndetse yemwe na za Rucura hamwe ahagiye hagaragara ibirindo by'abarwanyi ba FARDC, hongeye kugaragara bamwe mu bacancuro bazamura bimwe mu bikoresho karahabutaka bestara rwose, bigaragara yuko biteguye kuba bakongera kwisurana n'abarwanyi ba M23. Biri muri bimwe mu byakangaranyije abantu ubwo iri tsinda ry'aba bacancuro ryagaragara rero n'ibikoresho kabuhariwe byiganjemo za ibikoresho bikoreshwa na za satellite, byiganjemo za mudasobwa n'ibindi, yemwe n'ibindi bitwaro bya Rutura bamaze kuba bagenda bagaragara bafite ara kuri tere mu by'ukuri bisa nk'ibyakangaranyije abatari bacya. Navuga ko rero FARDC cyangwa se ubutegetsi bwa Kinshasa muri rusange bukomeje gukora iyo bwabaga kugira ngo abo bashe kuba bwatsinsura abarwanyi ba M23 mu gihe nabo bakomeje gukora ibishoboka byose ngo babashe kuba abagira gutya bakenyegeza bakigira imbere ndetse mwe ngo bakagura ibirindiro byabo nk'uko byakunze kuba bigenda bitangazwa, ngo bakaba banakura ku butegetsi cyangwa se bagahirika ubutegetsi bwa Perezida Antoine Felix Tshisekedi Chilombo. Hanyuma si ibyo gusa, kuko mu by'ukuri rero areka nkubwire aya makuru ya sakaye hirya no hino kuva mu masaha y'igitondo bivugwa mu by'ukuri ko hongeye kuba ikitwa imiripuko, hongeye kuba ikitwa imyisurano mu gace ka hariya kuri Lake Albert. Hariya rero havugiye ibibombe, ngo biremereye cyane kubera yuko hatse imiriro iteye ubwoba nk'uko abatangabuhamya dufite hari abamaze ko bagenda babidutangariza. Akaba rero ari imirwano mu by'ukuri utamenya ngo ni imirwano yatangijwe nande, ni imirwano bivuga ko rero yatangiye ariko ikaba ari imirwano yabera ahitwa muri Chomia ndetse n'ahitwa muri Kasenya. Ahangaha rero akaba ari mu nkombe z'ikiyaga cya Lake Albert, akaba ari muri Juga, muri la teritwari ya Juga rero mu by'ukuri ya Jugu mbabarire. Hanyuma rero nkaba nakubwira yuko ahangaha rero humvikanye ibiturika, humvikanye imirwano ikomeye cyane, ariko bigakekwa yuko rero ngo ari ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo azageragezaga gusubiza inyuma abarwanyi ba M23 bikeka ko bazamukiye muri Lake Albert ngo bashaka kwinjira muri kara gace. Icyakora aya makuru ntago aremezwa neza, kuko ku rundi ruhande bavuga yuko abishobora kuza kuba ari imitwe y'abazarendo yasubiranyemo n'ingabo za leta ya Kongo. Icyakoze nanone nkaba nakubwira ko kuri aya makuru byo itsinda rigari ryacu ryagiye kuyatahuza kugira ngo tuze kuza kuba atuyaguha ku idonido, tuyakubwira tuyakuvira muzini muzingo makuru yacu ari imbere, atuza kukubwira mu by'ukuri by'imirwano yumvikana ya radere ko ngo ari imirwano yari ikomeye cyane yanagoyemo abasirikare batari bakeye. Ariko nyamuneka mukore subscribe, mukore like, mukandi kuri like kabisa twihuta. Hanyuma nkwibutse ko nimba ari ubwa mbere ugeze hano
ikintu cy'ambere tukora ni subscribe. Iyo irangije ukora like, wayirangiza ugasharinga, hanyuma ukareba aho hasi ukatwandikira ku nimero yacu ya WhatsApp. Rero tukagushyira ku rubuga rwacu rwa WhatsApp aho basha gukurikirana amafoto, amavideo n'ibindi bitandukanye by'ibibera ku kibuga cy'imirwano hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Murabizi narabikubwiye rimwe kabiri gatatu ko twebwe tugenda tugaruka ku makuru ajyanye n'imirwano. Niba M23 yakubiswe turabikubwira, nimba yakubise turabikubwira, hanyuma tukagenda tuvuga amakuru ajyanye n'impande zombi. Niyo mpamvu nihuta cyane ngiye guhita nkubwira ko rero ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ibintu byongeye kuba ibicika, aho rero abarinda kwa perezida cyangwa se kwahoze ari perezida Kabila barasanye bikomeye cyane ngo n'ingabo z'ishyaka rya Tshisekedi mw'abantu mwe, rero bikaba ari ibicika ahangaha. Uti rero byatangiye bite, byifashe bite ayo makuru yasakaye ate? Dore ko aya makuru anavuga ko ari breaking news, ari amakuru ari gucicikana muri aka kamwanya, aho rero urubyiruko rwo mu ishyaka rya UPDS rya perezida Antoine Felix Tshisekedi Chilombo wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kuri uyu wa gatatu rero rukaba rwagize gutya rero rukagaba igitero karahabutaka. Ni igitero simusiga bagabye ku rugo rwa Joseph Kabila wahoze ari perezida wa kiriya gihugu. Rero akaba rero habayeho kurasana n'abasirikare barinda uru rugo rwa Kabila. Hanyuma ku manywa y'ihangu rero ayo mukanya katambutse, nibwo urwo rubyiruko rwateye uru rugo rwa Kabila ruherereye ahitwa muri komine Gombe Kinshasa. Hanyuma amakuru rero twamaze kwaduka buta kabisa aturuka hariya akabavuga ko rero habayeho kurasana bikomeye cyane, ndetse kandi bikaza kurangira abagera kuri batatu mu bari bagabye icyo gitero simusiga bagafatwa mpiri, bafashwe mpiri mw'abantu mwe. Ahanganyira ngo amafoto abari ku rubuga mwamaze kwamo yabona kabisa yaba bafashwe, dore ko amashusho agenda abigaragaza yerekana bafashwe bari kumwe bombi kandi bambaye imyambaro iriho n'amafoto ya bwana perezida Tshisekedi Chilombo. Rero aba bakabayise bafashwe twa bakabohwa bohwa bakazirikwa rwose bakabohwa n'abarinzi bo kwa Kabila nyuma yuko bari bagabyeyo iki gitero bagafatirwamo mpiri. Ibi bikirangira rero mu kanya gatambutse cyane, nibwo madamu wa Kabila Olive Lembe nyuma yakira gitero gato cyane yahise agera gutya yihutira gushinza ubutegetsi bwa Antoine Felix Tshisekedi Chilombo kuba ari bwo bwari bwohereje bari abantu ngo bumwivugane mu magambo ye. Rero akagira ati rwose ati buriya bari abantu bari boherejwe kugira ngo banyivugane, ati sinavuga ngo abaduteye bari bangahe, ati cyakora bari benshi, ni igitero simusiga kabisa, ati bari bagabye kuri uru rugo. Kandi uyu mudamu akomeza avuga ati rwose ndashinza ubutegetsi bwa Kongo kuba bwohereje gukora ibishoboka byose cyangwa se bukomeje ngo gukora ibishoboka byose ngo kugira ngo bwirukane umuryango we muri Kongo cyangwa se umuryango wa bwana Kabila muri Kongo. Nyamara ati aba bose bari kugerageza ibingebe, ati ndagira ngo mbabwire ko imigambi mibisha bafite itazigera igezwaho. Ayo ni amagambo akakaye shyizwe hanze n'umugore wa Joseph Kabila nyuma igitero karahabutaka bagabweho. Ariko mu gihe kwa Kabila rwashyaga mu gihe rwadogehaga ani nako mu mujyi wa Goma naho byari ibicika, urubyiruko rwo mu mujyi wa Goma naho hano muri ntara ya Kivu y'Amajyaruguru n'ubundi narwo rukarwazinukiye mu myigaragambyo karaho butaka rusaba ko president Antoine Felix Tshisekedi Chilombo yegura ku butegetsi. Namakuru avuga ko rero uru rubyiruko rwahisemo kwigaragambya nyuma yo kugira gutya rero rukababazwa bikomeye cyane ngo n'urupfu rw'umusore waraye yiciwe ahitwa Kasika mu bice bya Goma. Uru rupfu rero rwo umusore rukaba rwaje rukurikira n'ubundi abwicanyi bwari bumaze igihe kirekire bukorerwa muri uyu mujyi burimo ubwakorwaga n'imitwe yitwaje intwaro rero, ndetse rimwe na rimwe bikanashinzwa n'ingabo za leta ya Kongo. Hanyuma hakaba n'imitwe rero yindi yagiye ihabwa ibirwanisho kugira ngo ifatanye n'ingabo za leta guhiga bukware abarwanyi ba M23. Ibi rero byaje kuza kuba bituma uru rubyiruko rubyuka rwigaragambya rwivumbura cyane rwitambika mu mihanda, ndetse kandi rufata icyemezo cyo kuyora amabuye intosho ziremereye cyane rutambika mu mihanda. Imihanda urayisiribanga Goma rwose yahindutse ikimoteri. Mu mashusho rero dufite twamaze kuba dusangira n'abakunzi bacu ku rubuga kandi agaragaza n'urubyiruko bagaragara rwose n'ubundi muri ya mihanda bayujujemo icyitwa intosho, amabuye, amakoro, ndetse kandi akavuga ko ngo bahisemo gukora ibi
ibingibi kugira ngo bagaragaze yuko badashaka ubutegetsi bwa Tshisekedi Tshilombo. Bakaba bigaragambya rero bavuga ko barambiwe rwose guhora ngo bicwa nk'inyamaswa umunsi ku wundi kubera imiyoborere ngo mibi ya bwana President Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo. Narabikubwiye nkubwira ko ibintu biba bitoroshye no ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Munanyemerere aya makuru tuyakomereze kuri iyi nkuru. Ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye n'ikaze. Mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya Kigali Info. Ni amakuru akomeye cyane, ni amakuru rero yo muri aka kanya agiye kugenda yibanda ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho turaza kuza kuba tugenda tugaruka ku mirwano ikomeye. Ni imirwano navuga ko ikomeye cyane, ni imirwano yabereye muri teritwari ya Masisi, aho rero abarwanyi ba 23 abongeye guhura n'uruva gusenya, abongeye guhura n'akaga, abongeye kugabwaho ibitero simusiga n'ingabo za leta ya Congo FARDC n'abafatanyabikorwa babo batandukanye biganjemo ingabo zaturutse mu gihugu cy'u Burundi, ingabo zaturutse mu nka South Africa, ingabo zaturutse muri Tanzania, Malawi, yemwe tutibagiye n'imitwe yitwaje intwaro yiganjemo aba FDLR, abazarendu n'abandi benshi cyane mu by'ukuri bihuje kugira ngo barimbure kandi birukankana abarwanyi ba 23 bageze mu misozi ya za Sabyinyo nk'uko byakunze kuba bigenda bitangazwa ku ruhande rw'ubutegetsi bwa Kinshasa. Muri aka kanya nkuzaniye amakuru akomeye rero, hano muragiye kugenda garuka kuri iyo miripuko, kuri iyo mirwano karabutaka, kuri iyo mirwano yongiye gukara, imirwano yongiye guca ibintu muri teritwari ya Masisi. Rero aho ngiye kuba nkubwira ko abarwanyi ba 23 navuga ko bubikiriwe rero kuva mu masaha y'igitondo, bubikirwa n'ingabo za FARDC by'umwihariko bicishije mu itsinda ryabo rya Bazarendo riza kububikira rero ari bagabaho igitero simusiga, aho kugeza muri aka kanya nakubwira ko mu gace kitwa Gasura ahitwa Gahira, ahangaha rero haje kuza kuba hamenyekana ko haguye abasirikare benshi cyane b'abarwanyi ba 23 by'umwihariko itsinda rigari ryacu rika ryavumbuye ko rero nkuko nubundi abazarindwa nabo bakomeje kuba babyigamba, nguretse kuba habwe abasirikare benshi bakaba hanaguyemo abafite amapeti akomeye. Mwabantu mwengera ngo birumvikana ko ari ibintu bitoroshye cyane kuko ngahanga habwe abasirikare barirwa mu majana haba ku mpande zombi, ariko none rwose ikitwa abasirikare bakuru nabo ngo bakaba bagaragaye mu baguye muri ibi bice mu mirwano yari ikomeye. Ni imirwano yari ikomeye cyane, ni imirwano nkuko itsinda rigari ry'amakuru yacu hari ari ryemeza ko rero ari imirwano n'ubundi yahereye ahitwa Tambi. Ahitwa muri Tambi rero akaba ariho hahereye ikitwa imyesurano, hakaza kumvikana ikitwa imiripuko, hakaza kuza kumvikana za nyamugigima rero za Bazarendo ziritura zirekura amabombe menshi cyane behereza mu birindiro bya M23 kuza kugeza rero aba barwanyi ba M23 navuga ko bahahuriye n'insanganya zikomeye cyane. Ni mu gihe bo bari baryamiye amajanja, ariko nanone bavuga bati isaha iyo ariyo yose dushobora guterwa. Ni nako byaje kugenda rero bagabwaho kino gitero simusiga, aho rero kuri ubu ngubu navuga ko ari amarira n'agahinda kenshi ku mpande zombi, kuko n'ubundi itsinda rye ryacu ryaje kuba ritahura ko aha bose ku mpande zose baje kuza kuba bahasiga ubuzima nk'uko byumvikana. Icyakora nanone Bazarendo yo ikabikomeje kwikubita mu gatuza, ikabikomeje kwikomanga yemeza ko rero yanigaruriye mutumwe mu duce twumvikanyemo ino mirwano kuri uyu munsi. Hanyuma ndanakubwira ko rero mu gihe hakomeje kubaho kwesurana muri ubu buryo, ntabwo byamuza kukubwira ko rero n'ubundi agahenge kashyizwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika karimo karagenda gasatira umusozo, bikanakekwa ko rero ngo ingabo za Leta ya Congo FARDC zifatanyije n'abafatanyabikorwa babo batandukanye nk'uko nabikubwiye biganjemo ingabo zaturutse mu bihugu bya SADC n'abandi bagiye batandukanye, bamaze kuba bagenda bategura ikitwa ngo ibitwaro. Muri ibitwaro simusiga ni ibitwaro karahabutaka ngo bamaze kuba bagenda bakusanya, aho rero nakubwira ko ngo bino bitwaro babiteganyirije kuba batangira kubombarida ibirindiro bya M23 basa n'abayubikiriye cyangwa se bakayagira gutya ngo bakazayicunga ku jisho. Rero mu gihe kino gihe cy'agahenge kizaba kirangiye bagahita bayimishaho urufaya rw'amabombe nk'uko itsinda rigari ryacu ryamaze kuba rigenda ribitahura. Hanyuma nkakubwira yuko rero uretse no kuba ino myiteguro yo kuba abaza
tangira kumisha urufa rw'amabombe kuri abarwanyi wa 23 ayandi makuru akomeye yemeza ko umuji wa Goma mu gihe usumirwa n'ibisumizi by'intare za Sarambwe abona abarwanyi ba 23 n'ubundi bamaze kugota uriya muji bitegura kuba bawinjiramo ariko none ngo bakaba bazawinjiramo mu buryo bukoreshejwe tekinike zihanitse icyo nakubwira nuko rero amakuru yamaze kuba amenyekana akomeye cyane nuko isaha iyariyo yose aba barwanyi ba FARDC bamaze nako ngo bipampa bazengurutse umuji wa Goma n'ibibunda biremereye nkuko itsinda ryacu rimwe karagace ribigaragaza arigaragaza ko hagaragaye ibitwaro simusiga ibibunda bya karahabutaka bya FARDC birimo biragenda bicunga umutekano haba mu nkengero za Goma haba no mu mugi rwagati aho rero twavuga ko nubundi biteguye ko igihe cyose barwanyi ba 23 bagerageza akwinjira muri uyu mugi ngo bashobora kwahuriramo nakaga gakomeye gira ngo munyamwumva umugani wajya bavuga ngo urwimbwa zaboneye ku mugezi rongera ngo ni nk'ibyo ngibyo FARDC irimo iragira gutya rero ikegura umutwe ikavuga iti turi maso ducanye kujisho adutegereje rero ko abarwanyi ba 23 bahingutsa umutwe hano muri Goma hanyuma ibintu bigahindura isura ariko mwabantu mwe ndabasaba gukora subscribe mukore subscribe subscribe niyo ya mbere iyo umaze gukora subscribe ukora like ugakora share ugakomentinga hanyuma karebaho hasi ukatwandikira ku nimero yacu WhatsApp ari tukagushyira ku rubuga rwacu rwa WhatsApp aho basha gukurikira amafoto amavideo n'ibindi bitandukanye bikwereka ibirimo biragenda bibira hano ku butaka bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo ariko nanone mite nkubwira yuko mwabantu mwe ikitwa share musharinga makuru n'ibiganiro tubagezeho munsi ku munsi kugira ngo bibashe kuba bigenda bitembera hirya no hino mu yandi makuru akomeye cyane munyemerere nkubwira yuko rero ubu ngubu guverinoma ya Kinshasa irimo irahamagarira amahanga irimo iratabaza mu by'ukuri ariko irimo iratanga ikirego simusiga ku barwanyi b'umutwa M23 aho ngo kuri ubu ngubu bahagaritse ikitwa ubucuruzi bukoreshwa ikirere byifashe bite rero nitangazo akarahabutaka nitangazo karahabutaka ryashyizwe hanze mu kanya katambutse na guverinoma ya Kinshasa rero aho iri tangazo rishinze abarwanyi ba 23 kugerageza gufunga ikirere ni ikirere cya Goma ni ikirere cya Beni Butembo n'ahandi za Kanyabayonga hari hose agenzurwa n'abarwanyi ba 23 aho rero ngo kugeza ubu ngubu nta ndege ishobora gutambuka muri kiriya kirere kugira ngo yinjire mu mugi wa Goma cyangwa se ku kibuga cy'indege cya Goma aho rero ngira ngo mubizi ko kiriya kibuga cy'indege cya Goma ari kimwe mu byifashishwa mu bucuruzi bwambukiranya imipaka cyangwa se ubucuruzi bukoresha ikirere n'ubundi bw'indege ubu rero guverinoma ya Kinshasa ikaba iri kwagiriza abarwanyi ba 23 gufunga kiriya kirere inatabaza muri rusange isaba ko iki kirere cyafungurwa n'aba barwanyi ngo bamaze kuba bakoresha ikoranabuhanga ryabo karahabutaka bakinjirira iki kibuga bakabasha gufunga iki kirere nk'uko n'ubundi itangazo rigaragara ku rubuga rwa Ministeri ya Kongo iri kugenda ribitangaza rero arevuga ko mu by'ukuri 23 ikomeje kuba igenda yisumbukuruza ngigira gutya igafunga ikirere igahagarika ubu bucuruzi nk'uko twakomeje kuba tugenda tunabikurikirana mu makuru yandi agiye atambutse hanyuma muranyemerera mbashimire mwe mwese tugenda tubona amakuru n'ibiganiro tugenda tubagezeho umunsi ku munsi mbabwira ko amakuru abakomeye nk'aya ngaya n'ahandi hantu ushobora kuyasanga uretse ahangaha niyo mpamvu mba nkusaba gukora subscribe ugakora share ugakora likinga hanyuma ibyo byose bisojora twanike tukabukira ku rubuga rwacu nk'uko nabikubwiye muranyemerera ntere yamba abantu barara mu gihugu cy'u Burundi babanywanye bacu cyane mbashimira kubana natwe munsi ku munsi mu buryo bukomeye cyane hanyuma munyemerere kandi aya makuru tunayakomereze kuri iyi nkuru.